turabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo turizera ko Imana yabanye namwe yabarinze aho muri hose ndagira ngo rero dutangire dusenga Imana muri uyu mwanya tugiye kumara tuganira ijambo ry'Imana Mana mu izina rya Yesu turagushimira ko uduhaye umugisha w'ijambo ryawe bana natwe ubane n'umuntu wese ukurikiye ijambo ry'Imana rimufashe yaba uryumvise uyu mwanya ndetse n'uzaryumva mu gihe kizaza turasenze kugira ngo rizamukomeze rizamuhishurire ubushake bwawe turagushimiye kubyumvise mu izina rya Yesu amen kudukurikira ku channel ya Edeni TVB turagira ngo tubashimire ko mubana natwe kandi ibiganiro byacu murabikurikira turabibona tubashimire rero turagira ngo rero tuganire ijambo ry'Imana uyu munsi dufite intego ivuga ngo nitwizera tuzagera kure heza hashoboka nitwizera tuzagera kure heza hashoboka turifashisha ijambo riri mu kuva igice cya gatatu umurongo w'umunani aravuga ngo kandi manuye no kubakiza bakure maboko y'abanyegiputa bakure muri icyo gihugu bajyane mu gihugu kiza kigari cy'amata n'ubuki gituyemo n'abanyakanani n'abaheti n'abamori n'abaferizi n'abahivi n'abayebusi kuva gatatu umurongo w'umunani twongere dusome ijambo riri muri Yobu igice cyawo cya kane umurongo wa gatandatu aravuga ngo mbese gukomera kwawe si uko wubaha Imana kandi inzira zawe zigororotse sizo ziguhesha ibyiringiro aya niyo magambo numvise yadufasha kwinjira muri iyi ntego yacu ivuga ngo nitwizera tuzagera kure heza hashoboka nagira nkubwire ko Imana igufitiye umugambi mwiza cyane mwiza wo kukugeza ahantu utigeze utekereza mu buzima bwawe ariko ikigusaba ni kimwe gusa nuko uyizere kwizera ni ukumenya udashidikanya ibyo wiringira ko Imana izabisohoza rero Imana igufitiye umutima mwiza cyane ikugambiriye ibintu byiza irashaka kugeza ahantu kure heza hashoboka turifashisha ijambo ry'Imana turebe abantu Imana yaba yaragejeje aho hantu ndimo nkubwira Abisirayeli bari mu gihugu cy'Egiputa Imana yabasezeranije kubajyana ahantu bagombaga kugera bakagubwa neza bakabona ibyiza byose Imana yari ibateguriye biravuze ngo ni igihugu cy'amata n'ubuki Imana ibwira Mose ibwira Abisirayeli ababyizeye Imana yabagereje aho hantu heza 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 cyane Imana rero igufiteho umugambi wo kukujyana ahantu heza cyane hari intambwe ngiye kubabwira nkeya tuzaganira no kuzindi mu biganiro bizakurikiraho zishobora kukugeza muri uko kwinjira aho heza Imana igambiriye kukujyana iya mbere nimwe iravuga ngo jya wibuka ko gukomera kwawe biri mu mana atari muri wowe ibuka ko kugira ahantu uzagera sio uzahigeza ni Imana ubwayo izahakugeza gukomera kwawe ni mu mana kuba umuntu udasanzwe muri wowe ni mu mana twabisomye muri Yobu kane gatandatu ngo mbese gukomera kwawe si uko uba Imana mu bantu bageze aho heza hashoboka harimo umugabo witwa Yosua murabizi ko Abisirayeli bava mu gihugu cy'amasezerano cya Egiputa bajya mu gihugu cy'amasezerano abo Imana yagejeje aho heza harimo Yosua na Kalebu bari bafite ikirebe reka twirebere kuri Yosua cyane Yosua yari azi ko gukomera kwe agukesha Imana mwibuke igihe bazanaga report cyangwa se bazana raporo y'incamugongo abatasi cumi Yosua na Kalebu baravuze ngo niba Imana itwishimira niba Imana iri mu ruhande rwawe tuzagerayo urumva yaravuga ngo nubwo twabonye ibibazo bihari nubwo twabonye imisozi rwose twabonye abanyakanani twabonye abanaki twabonye abahatuye n'abantu bakomeye ariko gukomera kwacu ntabwo ari imbaraga zacu zizadushoboza kugerayo ni Imana niyo iri mu ruhande rwacu tuzagerayo gukomera kwawe rero iyo ni ntabwo ukwiye gutera ivuga ngo si jyewe
nibutse ijambo riri muri Zekariya ibice bine umurongo wa gatandatu haramagambo avuga ngo ijambo riteka yatumye kuri Zerubabeli ngiri ati sikubwa amaboko sikubwa imbaraga ahubwo ni kubw'umwuka wanjye ni kuwiteka nyiringa bavuga wa musozi munini wiyita iki imbere ya Zerubabeli uzaba ikibaya reka mubwire gukomera kwawe kugera kure heza kwawe ni wizera ko ari Imana izabigukore bizashoboka kuko wowe ntabwo wabishobora reka ntanga urugero umugabo witwa Yosuwa Imana yamubwiye mu gice cya mbere cya Yosuwa iramubwira ngo haguruka ngiye kukujyana muri iki gihugu kandi uyoboye ubwoko bwanjye ubwambutse ubujyane mu gihugu nasezeranije basokukuruza hanyuma uyu Yosuwa ntabwo yigeze atekereza ngo bimutere ubwoba yumve arahabutse kubera ko ibyari kumutera ubwoba byari bihari reka babwire ibintu nka bitatu byari gutuma Yosuwa agira ubwoba bitewe nuko Imana yari imuhamagara ibintu bikomeye icyambere nuko umugabo w'igihangange wari ubayoboye witwa Mose yari amaze gupfa kuba Yosuwa apfushije Mose nk'umuntu wamuberaga icyitegererezo nk'umuntu wabayoboraga nk'umuntu wahishuriwe Kanani kumva Mose apfuye ukaburamubuze cyari ikintu cyamuca intege ku rwego rwo kuvuga ngo birarangiye birarangiye kubera iyo mpamvu Mose ni umugabo wavutse afite amateka yavukanye amateka akomeye kubaho kwe byari ibintu bikomeye yabayeho Satani atabishaka Egiputa itabishaka abantu bose bari muri icyo gihe uretse Abisirayeli abandi bose ntabwo babishakaga ku Mose abaho ariko abaho kabiri Mose yarize yigira mu gihugu cya Egiputa aho umuntu wigiye ibwami ibaze uyu muhungu wize akiga inyigisho zose zo muri Egiputa yari igihangange gatatu ni umuntu wahanganye n'imbaraga z'umwanzi imbaraga za Egiputa arazishobora kane ni umugabo wari ufite igitinyiro cy'Imana mu Bisirayeli ndetse no mu mahanga yose kumva rero Imana ivuze ngo yapfuye none we haguruka ntabwo yari kubishobora kubera iki uvuga ngo ibyananiye Mose zabishobora ariko Yosuwa yaravuze ngo ntabwo ndi bushobozwe na Mose n'amateka ya Mose ndashobozwa n'Imana impamagaye gukomera kwawe rero kuri mu Mana nturebere mu byo uri gupfusha mu byo uri kubura ahubwo reba Imana iguhamagara hari igihe umuntu abura ibintu runaka yaranze amaso bikamumanura cyane ku rwego rukomeye ariko reka mubwire ni wizera Imana kabone nubwo waba utakaje ibintu ubona bikomeye ku buzima bwawe Imana ifite imbaraga zo kukugeza aheza hakomeye harenze cyakabiri uriya Yosuwa yagombaga kumutera ubwoba cyagombaga kumutera ubwoba kuba ayoboye abantu babana gusa uretse we na Kalebu abandi bari abana bajene batazi by'intambara batazi ukuntu inyanja yigabanyijemo kabiri batigeze babona ibintu bikomeye mu buzima none kumva ayoboye abo basirikare kandi bagiye kurwana kumva ari bayoboye ubwami bwe rwango se utu twa kadogo turamarira iki kuba Imana imagurutse ndi kumwe na twa kadogo utu twana aba bana nta kintu tuzagira ariko yaravuze ngo ntabwo Imana ikorana n'abashoboye ahubwo Imana ishoboza abayizeye Imana ishoboza abizeye yaravuze ngo nitaye ko aba general abakomeye abantu bose bihanganye batakiriho ngiye guhagukana n'Imana Imana izabana nanjye icya gatatu kuyobora abantu bacitse intege kuko bose bari impfubyi Yesu aragiye kuyobora abantu abana b'impfubyi badafite base kuko base bose bari basishiriye mu butayu bamwe bishwe n'inzoka abandi bishwe ni n'umurimbuzi abandi bapfuye nabi abandi ba bene kora murabizi byari ibibazo bikomeye ariko aravuga ngo nubwo nyoboye abantu batakaje ibyiringiro ariko gukomera kwacu guturuka ku Mana gukomera kwacu kuraturuka ku Mana reka nkubwire ntihakagire ibintu biguca intege ibyari byo byose hari n'ibindi byari kumuca intege hari n'ibindi byari kumuca intege reka yenda nongereho kimwe kuba imbere ye hari amahanga akomeye Mose atigeze ahindura hari Abanyakanani hari Abaheti hari Abahivi hari Abagirugashi hari Abamori hari Abayebusi hari kodyo zibimpagaze imbere bikomeye ariko aravuga ngo gukomera kwanjye
ntabwo ari jewe ahubwo ni Imana. Imana yaramubwiye ngo nkuko nabanaga na Mose niko nzabana nawe. Nkuko nabanaga na Mose niko nzabana nawe. Urumva yarazi ngo Imana ishoboye byose kandi zanjoboze. Arahaguka yizera Imana, Imana imugeza i Kanani mu buryo butangaje. Icyo ni ikintu gikomeye. Gukomera kwawe rero nuko ubaha iki? Nuko ubaha Imana. Cya kabiri, ntihakagire ikintu na kimwe kigutera ubwoba. Niba ushaka ko Imana izakugeza heza kure cyane, ntihakagire ikintu na kimwe kigutera ubwoba. Yosuwa ni urugero. Imana yaramubwiye ngo ntutinye kandi ntukuke umutima, nzabana nawe. Iyo usomye muri Yosuwa igice cya 25, Imana yaramubwiye rwose, iramubwira ngo nkuko nabanaga na Mose nabivuze niko nzabana nawe. Nta muntu n'umwe, aravuga ngo nta muntu n'umwe warinda kuguhagarara imbere iminsi yose yo kubaho kwawe. Nkuko nabanaga na Mose niko nzabana nawe, sinzagusiga kandi sinzaguhana. Urumva? Mu rwandiko rw'Abaheburayo ku bice 13:5, Imana isubira amaya magambo avuga ngo kuko ubwayo yavuze iti sinzagusiga na hato kandi ntabwo nzaguhana na hato. Umva mubwire, ntihakagire ikigutera ubwoba, Imana izabana nawe. Aho waca hose izera Imana ko izabana nawe. Imana irashoboye, izabana nawe. Ushobora kuba uti ndimo ndaca mu bupfuki, Imana izabana nawe. Kandi kuba warapfushije umubyeyi ntibivuze ko Imana uyipfushije. Imana irakomeye, izazikora ibyo umubyeyi atari kuzagukorera. Ikindi gikwiye gutuma wizera kugera heza hashoboka, nuko ukwiriye kwizera ko Imana ishobora byose. Byanditse muri Matayo ibice 19 umurongo wabo wa 26, haravuga ngo Yesu arabitegereza arababwira ati ibyo ntibishobokera abantu ariko ku Mana byose birashoboka. Mariko 10:27 haravuga ngo Yesu arabitegereza arababwira ati ibyo ntibishobokera abantu ariko ku Mana ho siko biri, kuko byose bishobokera Imana. Zera ko byose bishobokera iki? Imana. Umve ko byose Imana izabishobora. Uyu mugabo witwa Yosuwa ari mu bantu bavuye habi kure habi haruta hano, yavuye mu Egiputa. Imana imugeza kure heza haruta hano. Kubera iki? Yarizeye. Izere. Kwizera ni vitensi itananirwa. Mu gusoza, nagira ngo nsoze, ntabwo Yosuwa yigeze agira inyota n'inzara byo kurira mu nzira ataragera iyajya. Twibuke ko mu gitabo cyo kubara ibice 11:4 hatubwira ko abantu babyutse bararira, umunsi umwe barabyutse bararira ngo bashaka inyama, bashaka ibitunguru, bashaka amasalade, bashaka ibintu byose ngo bariraga mu Egiputa ngo bararira. Ariko Yosuwa ari mu bantu baririraga kurira i Kanani. Dufite abantu bashaka kurira mu nzira. Ibyo Imana yari yarasezeranyije ko bazarira i Kanani bagashaka kubirira mu nzira. Umuntu ugasanga ni umukobwa yenda afite imyaka ntarashaka, ariko agashaka kurya ama avance, agashaka ko we umunezero yari kuzabonera mu rugo rwe arashaka kurira mu nzira. We ntabwo urakora ubukwe, ubukwe bwawe rwose buracyabura imyaka 5, tangiye gusambana. Urumva se utarimo urira ibisubizo mu nzira, kandi ntabwo Imana yateguye ko ubirira mu nzira. Oya, mu nzira ntabwo uharira ibisubizo, ntabwo ari igihe cyo kwicara. Uyu uri mu nzira ntabwo wicara. Dufite abantu rero bicaye bakiri mu nzira, uracyari muri segonderi, uracyari muri kaminuza, ukajya kwinezeza n'abasore n'abakobwa, urumva utarimo urira mu rugendo. Yosuwa rero we yaravugaga ngo ni ukurira i Kanani, abandi ngo bakicara bakavuga ati waduha inyama, waduha abaduha inyama. Hari abantu, hari umuntu ushobora kubona umuntu wamugaburira akamwambika akamujyana muri hoteli akamusohokana, agahita ibyo kujya mu masezerano yo kuzicara mu rugo rwe akubaka urugo akabyara abana, kuko ati oya ntacyo mpfa kuba mbonye ibyanjye bya none. Agatabo k'umugenzi kabita ba munyepfa. Dufite ba munyepfa bashaka kubonera ibyabo hano uyu munsi. Oya, emera kubabara none, utegereje kuzagera kure. Nutangira kubirya none
nutangira kubirya none ukagira urya twavanse tumunezero ugatangira kwishimisha ugatangira kuvuga ngo rwose giye mbonyi wangirira gutya mbonyi wampa amafaranga nkabona imyenda nkabona telefone nziza nkabona imodoka nta kibazo icyo yansaba cyose nagikora ndagira nkubwire ko ntaguzagikana ntaguzigera ugera mu munezero ushaka kuko kugera mu munezero ushaka bigusaba kwizirika umukanda none wizeye kuzagera aho Imana ikujyana. Abantu benshi rero nusoma mu rwandiko rw'Abakorinto rwa mbere ibice 10 Abisirayeli baririye mu rugendo bishimira utuntu tw'utuhenda bana birangira bahasigaye. Dufite abantu barimo basigara mu rugendo batazigera binjira Kanani kubera ko batigeze bemerera Imana ko ibatwara mpaka kugeza igihe izabagereza mu masezerano. Yosuwa rero yaravuze ngo tuzarira i Kanani. Abandi badafite inzozi zo kurira mu butayu ariko yari afite inzozi zo kurira mu gihugu cy'amasezerano. Niyo mpamvu yahinjiye. Nshuti yanjye, ntihakagire ikintu cyatuma urya ibipfubye, babyita kujabura. Ntukajabure. Niba uri umusore wijabura, niba uri umukobwa wikwemera ko Satani akujabure, rindira ibyawe bizashye bishye neza. Tugukorera ubukwe, tugusezeranye, wijabura kuko uzabura ubuhamya. Kanani ntuzagerayo. Ntabwo byakunda. Imana rega buriya ireba ukuntu ugenda, ireba intambwe utera kugenda ubibara. Ndagira ngo dusenge Imana rero, ariko soze kubwira ngo izere Imana izakugeza aheza hashoboka. Harahari kandi uzabishobozwa n'iki? Kwizera Imana na ziriya ntambwe zindi twavuze. Imana ibahe umugisha, tuzakomeza kubera ko ndumva niguhatwa kubabwira ngo ibyiza Imana ibikiye abayikunda biracyari. Rwa mbere rw'Abakorinto 2:9 kuko byanditswe ngo iby'amaso atigeze abona, iby'amatwi atigeze yumva, ibitigeze byinjira mu mutima w'umuntu, ibyo byose Imana yabikiye abayikunda. Niba ukunda Imana irabibitse. Hari abantu bashaka ko Imana ibaha ako kanya, ariko Imana ibibikiye isaha n'umunsi. Ku munota w'Imana igihe nikigera izakwicaza ku ntebe y'icyubahiro. Niko Yesu yabwiye ba Petero, yaravuze ngo nzabicaza mwebwe abasize byose mukankurikira, nzabicaza ku ntebe z'icyubahiro kandi muzahabwa n'ubugingo buhoraho. Ndakwifuriza kuzicara ku ntebe y'icyubahiro iwawe, mu migisha yawe, muri business zawe, muri ministeri yawe, mu byo ukora ibyo ari byo byose, uhicare kandi uzabone n'ubugingo buhoraho. Imana iguhe umugisha kandi tuzakomeza. Imana ikomeze itunezeze. Dusenga Imana kandi tubashimire ko izi nyigisho muzikurikira cyane, ushoboye no kuzisangiza abandi kugira ngo zibakomeze, uzamufashije umurimo w'Imana. Yesu aduhane umugisha. Mana turagushimiye mu izina rya Yesu, tugushimiye ko Kanani irahari, ijuru rirahari. Icyo dusabwa ni ugukomeza kukwizera, ni ugukomeza kubana nawe, ni ugukomeza kuguhanga amaso. Turagushimiye kubyumvise kandi kubikoze mu izina rya Yesu.